Aya, turagarutse, tugiye kubagezaho umukino w'amakipe abiri. Ikipe imwe bayita Gasogi FC, Gasogi FC. Ikipe ya Gasogi iherereye hariya muri kariya karere, ebana, akarere keza kameze neza k'imisozi. Ikipe bayita Gasogi. Tugiye kubagezaho umukino urahuza Gasogi n'ikipe y'abanyamujyi bayita AS Kigali. Njyewe nk'umunyamakuru ndaba mpagaze ku ikipe ya Gasogi FC. Ubugeni niyo kipe igiye kubafara muri aka kanya, namwe muze kumbwira. Turaza kureba ikipe imwe iri buze kuba yakomeza itsinze uyu mukino. Abakinnyi b'ikipe ya Gasogi FC, Gasogi FC irazamuka. Twebwe ntabwo turaza kwita ku mazina, kuko amazina yo murajya muyisomera ku mipira y'abakinnyi cyangwa se amajezi baba bambaye. Ubu ngubu turakomeje. Noneho reka ducacaburise, ducacaburije, dukwakwanya, tuzamuka, dushwanyaguza, twirebera amakipe amwe akomeye hano muri Afurika ndetse no mu Rwanda. Yala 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 yala! Ikipe y'abanyamujyi igiye kuba ihura n'ikipe ya Gasogi FC iyoborwa n'umugabo umwe wenyine rukumbi hano ku mugabane, hano ku mubumbe, umugabo w'umunyabigwi cyane, umugabo ukunda ikipe ye, aremera agakora buri kimwe cyose, akavuga ati: "Ikipe yanjye Gasogi noneho ngo yamamare." Bamwita Kenisi. Kenisi, hola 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 ya ba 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 ha! Agasogi azamukira kwa kwagira cacaburiza. Gasogi FC, Gasogi irakwakwagira, kwakwangira, shwanyaguza, irakina, irakega, ikubita abakinnyi, iracacaburiza. Ikipe y'abanyabugiribura we, ayayayayayaya! Abakinnyi ba Gasogi bose barazamutse, barazamuka, birudika imbere y'ikipe ya AS Kigali. AS Kigali irashwanyagurika. Abakinnyi b'ikipe ya Gasogi bose barazamuka, birundira imbere y'ikipe ya AS Kigali. Reka turebe ikipe y'abanyamujyi ko iraza kuhikura imbere y'ikipe ya Gasogi we. Aracega, aracega, arashwanyaguza, arakwakwanya, arazamuka. Abakinnyi b'ikipe ya Gasogi bariyaminiye bose, barangije baravuga ngo: "Twebwe nubwo tuba inyuma y'umujyi, noneho ngo reka tuze tubereke icyo twize, ngo ibyo dukura hariya hakurya, ngo mwebwe mutuzwe no kurya ubugari abanyamujyi, ayaya, ngo twebwe turya ibijumba n'imyumbati n'ibishyimbo, ngo reka tuze tubereke icyo twize. Twebwe twibera inyuma y'umujyi, ngo ariko noneho reka tuze tubereke." Ngo abakinnyi b'ikipe ya Gasogi FC bose barazamuka, birundirira imbere y'ikipe ya AS Kigali y'abanyamujyi. Ya ba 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 ba! AS Kigali yazamuka, aragenda, aracanga, aracacaburiza imbere y'abazamu. Gol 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 gol! Aya aya! AS Kigali irakubitwa igitego kimwe. AS Kigali ikubitwa igitego kimwe na Gasogi. Uuuu! Gasogi 1, AS Kigali 0 we. Ayanya! Gol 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 gol!